Mbanje kugusuza aho ufata umwanya ukadukurikirana no kuri G1 TV Show Rwanda, aho tugiye gukora ubusesenguzi kuri zino ndirimbo ebyiri no kuri bano bahanzi babiri bahora bapingana, tukareba ati se ninde ufite igikundiro mu bafana dukurikije social media. Hano dukurikije cyane cyane no rubuga rwa YouTube rwo turi bwifashishe, wowe n'iryango turimo kubana niyo na channel bita G1 TV Show Rwanda, rero muri kuri aho no video n'indi channel y'umuvandimwe, tugiye kwamamaza tukamukanda subscribe nk'abakunzi ba G1 TV Show bita Shyuha TV Show Africa. Mujye mu kanda subscribe mure ibiganiro byinshi arimo kubigisha ku editinga. Twikomereze mu kubona indirimbo The Ben aherutse gusohora, ifite views ibihumbi 963 mu minsi 9. Reka ture y'indirimbo se, ko tuzi ko mu Rwanda iyi ndirimbo imaze iminsi igera muri 3 na views ifite byibura miliyoni, ko tuzi ko ihera hiri. Twagiye kurute kuya mugenzi we Bruce Melody imaze ibyumweru bibiri, aho yamaze iminsi 5 yonyine ifite views miliyoni 2. Ukareba yuko uyu muhanzi Bruce Melody akomeje gukuba inshuro zigera muri 2 uyu nguyu The Ben. Nkuko bigaragazwa nino YouTube channel twakuyeho ino nkuru n'amafoto, niwo kubona kuri screen yanyu. Iyi ndirimbo, iyo foto ifite views miliyoni eshatu n'ibihumbi ijana kurusha iya The Ben. Turi bugende turebe no ku machana ya masubscribe ukuntu bimeze. Uyu nguyu The Ben subscribe afitemo kuzonda kuri ekara yanyu, afite The Ben afite subscribe ibihumbi magana atatu mirongo itaratu n'umunani kuri video 17. Channel yiwe ikaba yitwa The Ben hashtag icyo official YouTube channel for The Ben. Nkuko urimo kubibona subscribe ni ziriya kuruta mwemuretse gatoya, tubanze tugere nko kwa bene wabo Bruce Melody ari busanga afite subscribe rwose utakeka ko afite, aricyo kintu tuvuga ko ashobora kuba murusha kubona mu Rwanda. Buriya subscribe kiri mu bintu gituma umuntu arusha undi hit hano mu Rwanda. Bruce Melody afite subscribe ibihumbi magana atandatu mirongo ine na bibiri, video 110. Urimo kumva yuko Bruce Melody arusha ibintu byinshi cyane The Ben hano mu Rwanda, ndetse ukamurusha n'igikundiro cy'abafana. Ugiye gukora analyse y'indirimbo zabo ziheruka ku macano yabo, aho usanga Bruce Melody akubye uyu nguyu The Ben. Bruce Melody amaze guhura n'umukuru w'igihugu inshuro zirenga eshanu, aho uyu nguyu The Ben nta nshuro n'imwe twari twamubonana n'umukuru w'igihugu. Nujya no mu bikorwa remezo urasanga Bruce Melody arusha ibikorwa remezo The Ben. Ese ni kwaku turetse ku bintu byo kugendera ku bafana, ni kwaku n'umuntu afite imitungo akayirata cyangwa ni ukuyimurusha? Uyu nguyu Bruce Melody urasanga afite imodoka ihagaze akabo ka miliyoni 500. The Ben ujya kureba mu modoka agenda murasanga ihagaze akayabo ka miliyoni mirongo inani n'eshanu. Urimo kumva ko modoka y'umukubye inshuro zirenga 90 na zingahe? Turasanga uyu nguyu Bruce Melody afite ibikorwa remezo bigiye bitandukanye. Afite ibikorwa remezo nk'ikibuga cy'imikino, urasanga amurusha ibintu byinshi cyane, amurusha abana n'umugore. Mu gihe uyu nguyu The Ben afite umugore bamaranye imyaka 2 atari yamutera n'inda n'imwe. Ndagira ngo mbabwire ngo mwebwe mubonye no video yabashimishije, kora share na kare subscribe kuri G1 TV, kuri channel yacu G1 TV Show Rwanda, no ku yandi macano, kuko umutima utangane uzatuma nawe uhabwa. Rero kana subscribe unakore na share nibuke like. Ndagira ngo mbabwire ngo kuri icyo kiganza cyacu ntabwo twabanye twenyine, twabanye na channel bita Shyuha TV Africa. Iyi Shyuha TV Africa mbabwira ati mujye mukande subscribe, kuko niyo nkunga mu buterura mwana w'umukobwa akagira courage nawe akabahereza ibindi bintu. Iri channel yigisha kwiga kweditinga n'utundi tuntu turimo utuntu n'utundi.